Haleluya, Imana ishimwe. Ndabona mugira muri atandukanye. Uyu ni umunsi mwiza Imana iduhaye, twongere kandi tunezererwemo, twishimiremo umunsi wo gushima Imana, umunsi wacu wo gutangira ukundi kwezi gushyashya kwa commanding your day. Ni umunsi wa 211. Imana ishimwe. Hanyuma uyu munsi rero mu munsi dutangira ku kwezi, nuko twise ngo the week cyangwa se ukwezi kwa breakthrough, ndetse no kugera ku rundi rwego Imana ishaka kutugezaho. Rero Imana ishimwe. Hanyuma uyu munsi uko nabimbivuze, turasoma muri Zaburi ni ibice 36, umurongo wa 6 kugeza ku wa 7. Aravuga ngo Uwiteka, urugero rw'imbabazi zawe rugera mu ijuru, urw'umurava wawe rugera no mu bicu, gukiranuka kwawe guhwanye n'imisozi miremire y'Imana. Amateka yawe ni nk'umuhengeri, Uwiteka ni wowe ukiza abantu n'amatungo. Amen. Haleluya. Niryo jambo tugiye gutangira naho ukwezi kwacu ko gushima Imana. Ni ukwezi ko kugira ngo breaking tugere ku rundi rwego, cyangwa tugere breakthrough mu buzima bwacu. Rero Imana cyangwa se birayambwiye ngo Uwiteka, urugero rw'imbabazi zawe rugera mu ijuru. Haleluya. Urw'umurava wawe rugera no mu bicu. Haleluya. Niyo mpamvu urugero rw'Uwiteka, urugero rw'imbabazi tugereramo, urugero rwo kugira neza kw'Imana ku buzima bwacu, ntacyo twagereranya narwo. Niyo mpamvu Bibiliya itubwiye ngo ruri rurerure cyane, ruragenda rukagera mu ijuru, rurerure cyane rukarenga imisozi miremire. Niyo mpamvu bivuga ngo gukiranuka k'Uwiteka guhwanye n'imisozi miremire y'Imana. Amateka yiwe ni nk'ay'umuhengeri. Uwiteka ni wowe ukiza abantu ndetse n'amatungo. Reka nkubwire, Uwiteka agira imbabazi ubuzima bwawe. Uwiteka gukiranuka kwiwe kubaye ku buzima bwawe. Uwiteka gukiranuka kwiwe kubaye ku matekerezo byawe, kubaye ku bana bawe, kubaye ku muryango wawe. Ngaho haguruka ushime uyu munsi muri kino gitondo dutangira uku kwezi. Reka gukiranuka kw'Imana kube ku buzima bwawe, reka amahoro y'Imana abe ku buzima bwawe, reka gukomorerwa kw'Imana kube ku buzima bwawe, reka Imana ifungure imiryango yawe, reka kugira neza k'Uwiteka kugaragare kuri wowe. Ngaho uzamura icyubahiro, ngaho umushimire, ngaho uvuga ko ari Imana igira neza. Rabakori yabazanda, bakori yabazanda. Mwuka wera niwe duhamagaye, Mwuka wera niwe twishimiye, Mwuka wera niwe tuzamuriye amahoro, Mwuka wera niwe tuzamuriye icyubahiro. Ngaho bana natwe, ngaho fungura imiryango, ngaho kora imirimo n'ibitangaza. Ngaho reka tukubone muri kino gitondo, buri munsi, ku manywa nimugoroba, tubone kuri Imana igira neza. Haleluya. Abana bawe bajya mu kazi, babyuka bajya mu gitondo muri shughuli zitandukanye, reka ubane nabo, reka ubayobore, reka ubakoreshe mu izina rya Yesu tubisabye kandi tubyizeye. Amen. Umunsi wawe urarinzwe, Uwiteka Imana iri kumwe nawe. Ngaho Uwiteka reka kuyobore, reka Uwiteka abane nawe mu izina rya Yesu tubisabye kandi tubyizeye. Amen.